Kanizere ko mumeze neza cyane ni kuri Benita TV Show aho ushobora kudukurikirana hirya no hino ku isi. Ndabakiriye neza cyane kandi nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza muryoherwa n'amakuru tubagezaho. Uyu munsi dufite couple zigera kuri eshanu zifatanyije YouTube channel zikunze cyane gukoreraho amaprank. Iki ni igikorwa kigaragaza cyane ko ahantu hari urukundo, ubufatanye ndetse n'ikizere hagati y'abakundana. Gukorerana amaprank bisaba kuba ushoboye kwihangana kandi ufite umutima ukomeye, kuko ubaye utabifite ntiwabasha kwihanganira amaprank. Kuya gukorera cyangwa se ko wayakorera undi bisaba kuba ufite umutima ukomeye cyane. Dufite couple eshanu tugiye kukugezaho kandi ndabizi ko biri buze kukuryohera cyane. Kanda subscribe ukande no kuri iyo nzogera kugira ngo uzabashe kudukurikirana cyane n'ibikunda imyidagaduro, kuko bigucitse wabuhombye cyane. Hanyuma rero reka duhere ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu turasanga YouTube channel ya couple yitwa Randani Tour Channel. Ikaba ari couple igizwe na famille, iyo famille akaba ari Chris na Khadija, bakaba bafitanye umwana umwe. Iyi channel yiganjemo gukorerana amapranka ndetse n'ibiganiro by'urukundo bigiye bitandukanye ndetse n'ubuzima muri rusange. Iyi channel rero ikaba imaze igihe kingana n'umwaka umwe itangiye gukora, ikaba iri kugenda itera imbere gake gake, akaba ariyo mpamvu yagiye ku mwanya wa gatanu. Hanyuma rero reka twigire ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane nayo navuga ko ari channel ikurikiranwa cyane hano mu Rwanda, yitwa Bedi Pro and Karine, akaba ari nayo mazina yabo bakoresha kuri YouTube channel. Iyi ni couple imaze igihe kingana n'amezi atatu ishinze urugo ikaba umuryango. YouTube channel ikaba yaratangiye gukora hashize icyumweru bamaze kubana. Uyu akaba ari umuryango ukora amapranke nawo kuva bakimara kubana. Ubu ngubu rero barimo barakora cyane, baragenda bazamuka, kandi ubu ngubu umuryango wabo ukaba ugeze mu bihe byo kwishima. Umudamu akaba atwite, ubu ngubu barimo gukora atwite. Hanyuma rero reka tujye ku mwanya wa couple ya gatatu. Ku mwanya wa gatatu hari couple itwika cyane, ni YouTube channel yitwa Yvre na Vanilla, akaba ari nayo mazina yabo. Iyi channel nayo iri gutrendinga cyane muri iyi minsi. Iyi channel imaze igihe kingana n'amezi icyenda, bakaba baratangiye gukorana prank bakiri abo boyfriend ndetse n'aba girlfriend mu kwezi kwa gatanu iyi channel itangiye. Nibwo Yvre yapropoje Vanilla. Nyuma yaho bazana gukora mariage, none ubu ngubu Vanilla atwite, ni nabwo bari gukora cyane cyane cyane, akaba ari nayo mpamvu couple yabo irimo iragenda itrendinga cyane, mbese prank zabo ziri kugenda zirebwa cyane umunsi ku wundi. Hanyuma tuvuye kuri abo, reka twigire ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri hari couple ifite YouTube channel yitwa Ben and Chance Ministry. Iyi ikaba ari couple ya Ben and Chance ikunzwe kandi iri gutrendinga cyane, irimo iragenda izamuka, ikaba imaze igihe kingana n'imyaka ine, akaba ari couple ifite abana babiri. Iyi YouTube channel yatangiye ari ya worship team, hashize igihe baza guhindura content batangira kujya bakorerana amaprank. Urumva rero prank ni content irimo iratrendinga cyane, irimo irarebwa cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi YouTube channel rero yatangiye gukora baramaze kubana, baramaze kuba famille, nuko rero inkuru ya Ben na Chance imeze. Hanyuma rero katwigire ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere ese urakeka ari iyihe couple? Ariko mana we, tudatinze rero ku mwanya wa mbere hari couple yitwa Sherry and Janet, akaba ari naryo zina rya YouTube channel yabo. Iyi akaba ari couple iri gutwika cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo muri rusange. Ni couple iri gukurikiranwa cyane n'abantu benshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi ni channel imaze igihe kingana n'umwaka umwe gusa itangiye gukora, ariko ikaba yarakurikiranwe cyane
kuva ku munsi wa mbere baprodinga video ya mbere kuko yarebwe cyane. Bisa nkaho iyi couple yatangiye gukora nkaho yari isanzwe izwi. Iyi couple yatangiye gukora ubwo Frere yaramaje guproposa Jeannette amusaba ko babana akamutera rivi bavuna akamwemerera. Nyuma yaho gato baje gukora mariage bakomeza bagenda bakora nyuma baza kwibaruka umwana w'umukobwa witwa Amola. Kugezana n'ubu ngubu baracyatrendinga barimo barakora cyane, ni couple iri gutrendinga cyane muri iyi minsi. Iyi akaba ariyo couple yari iri ku mwanya wa mbere ariyo Frere and Jeannette. Ese wowe iyo ubonye ibintu by'amapranke ubibona gute? Ese ubona ari ibintu byakomeza bikorwa cyangwa se ubona ari ibintu couple zajya zireka gukora? Kuko akenshi na kenshi ubona bari kuzikorerana hari igihe bivamo uburakari, umuntu umwe akarakara cyane bikamurenga. Ese ibintu ntibyavamo ibintu byo kugira ngo umuryango usenyuke? Cyangwa se baba babiteguye nka kwa kundi dusanzwe tubibona? Hari abavuga ati prank ntizibaho, baba babiteguye, baba bari kudutwikira. Ese abaye ari byo byanyabyo atari ukubitegura, ari wowe bibayeho wabyifatamo gute? Tubwire uko byumva, wabyandike hasi muri comment kugira ngo ubutaha tuzabigarukeho. Nakubwira ngo iyi ni Benita TV show, aho tubategurira ndetse tukabagezaho amakuru agiye atandukanye kandi aryoshye cyane yo hirya no hino aba yagiye asohoka ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se tuba twabateguriye. Kandi subscribe ubashe kujya udukurikirana buri makuru yose tubagejejeho. Bye bye, ndabakunda cyane.